Inkuba zirakubise, umujyi rwose APR iwufashe mpiri. Muti bigenze gute? Hari abakinnyi babiri bakiniraga ikipe ya Rayon Sport, umwe yari arangije, uwo bita Bugingo Hakim, hanyuma hakaba umwana bita Iraguha Haji. Abo bose tayari bakaba bamaze kugera mu cyo bita nyamukandagira mu kibuga kikarasa imitutu. Tayari abataramu bakaba bamaze gukandagiramo, tayari abataramu bakaba bamaze kugeramo. Hivi ni mali ya APR, ntimuzongere kubaza ngo ihagaze gute. Ubu ni imari ya APR, aba bana b'abahungu tayari byarangiye. Ku makuru nkabuta, ku makuru yanjye ya yandi yenyewe, narababwira ingende mupererezi. Aba bana b'abahungu bari mu biganiro bikakaye, bari mu biganiro bikaze, bari mu biganiro kabisa byenyewe, aho bamaze kumvikana ku myaka 2 2 uko ari babiri bakinira ikipe ya APR. Narababwiye nti abantu bashobora kumva ibintu bihagaze gutya bakaza kuvuga bati: "Se iyi APR aba nibo bakinnyi ubundi yagombaga kugura, nibo bakinnyi yashakaga ku?" Sinzi ukuntu nabivuga, nibo APR yashakaga gushyiramo amafaranga. Ariko murabizi ko kugira ngo ikipe ibanze kwiyubaka ni uko ibanza kugura abana b'Abanyarwanda, ni uko ibanza kugura abakinnyi b'Abanyarwanda. Nabibabwiye, turaza kuba ndaza kubabwira ikintu bita milipuko, muzumirwa. Aha rero ntihereye na bado aba ni abakinnyi b'Abanyarwanda beza. Iraguha Haji muramuzi, ni umukinnyi mwiza cyane, mwaramubonye akinira ikipe ya Rayon, uretse ko yaje gucika intege, agacikamo intege, akagira gute kubera ibintu byamuvugwagaho, baza kumwanga, baza kugira gute ngo ibiki. Hakimu nawe abantu baramuzi, ni umukinnyi mwiza. Aba bakinnyi ikipe ya APR impamvu yabibanzeho ni ukugira ngo ibanze kugira ba bakinnyi ba ndani, ba bakinnyi b'abaroko, ba bakinnyi b'Abanyarwanda, kugira ngo ibanze ibuzuze. Noneho iby'abanyamahanga byo mu byihorere, kuko ibyo byo narababwiye nti ikipe iraza kubereka. Yo rero ikipe ya APR irakora kandi igakora ako kanya kwa wakati wake. Iyo ivuze ibivuze, yo nta bya bindi byo guca pembeni byo kugira gute. So aba bakinnyi rero, ukuntu APR yaje ku gusa naho ibabenguka, buriya APR abayobozi iyo bajya ku mipira muzaza mubabona hariya, ba afande CDS muzamubona yaje ku ma match. Ashobora kubura umwanya wo kuza kuri match, ariko afite umwanya match arazireba, bakazirebera kuri TV. Afande Akos rwose nawe aba areba match, igihe ahageze arayireba, iyo abonye umwanya ayirebera kuri televiziyo. Perezida wa APR afande Deo we ni ibisanzwe, nta match n'imwe atareba, match zose akunda kuzireba hariya. Abayobozi bose ba APR buriya barareba. Afande James ashobora kugira gutya ntiwamubona hariya, bafite akazi kenshi kenshi cyane, ariko igihe afite akanya match za shampiyona aricara akazireba rwose. Mushobora kutamubona hariya ku kibuga, ariko kuri televiziyo aba yicaye areba match, nta match ishobora kumucika afite umwanya. Ni ukuvuga ngo rero aba bayobozi baricaye bose, buriya iyo bahurije ku muntu, bagahuriza ku bantu, buriya mujye muvuga muti aba bantu ni hatari. So ni ukuvuga ngo ubu rero ikipe ya APR nta bya bindi byo gushukwa, nta bya bindi byo kubeshywa, nta bya bindi byo kuvuga ngo abapampe, nta bya bindi byo kuvuga ngo bimeze gutya, nta bya bindi byo kuvuga ngo ikipe iraribwa. Oya, ba nyirabyo barahigereye, barirebera, barihera ijisho, nibo bikorera, ikipe ni iyabo, timu ni iyabo. Ni ukuvuga ngo rero iyo bicaye bagahuriza ku bantu bakavuga bati naba n'uyu n'uyu, nuko bihagaze, kuko nibo badecidinga, nibo bafata icyemezo bakavuga bati aba bakinnyi nibyo tugomba kubatwara. Bo nta bya bindi byo kuvuga ngo bihere mu magambo, ngo urumva ngo rerere, oya, bo ni igikorwa kandi kigahita ajya ku murongo. So ikipe ya APR rero naho itangiriye, ariko ndakubwiza ukuri, ntabwiye nti nanjye ndahari kugira ngo update igikubise ikivuzwe ako kanya umukinnyi uje. Kila kitu. Ako kanya nanjye kugira ngo mpite ngira gute, kugira ngo mpite ndipura, kugira ngo mpite nshyira pembeni, kugira ngo mpite nigaragaza, nkore cyangwa se mvuge ibihari. Ubwo rero murumva ko ari uko gahunda zimeze, papa. Ubwo rero bafana, nta kindi, ntimubaze ngo bimeze bite, bimeze bite. Narababwiye, ni inkuru mbahaye, aba ariyo final, aba ari finale. Nta bya bintu byo gushakisha ngo muvuge ngo ni igihuha, oya. Ngewe niyo narabibabwiye, sinza gupapuka iyangiye irashaka uyungiye irashaka uyungiye irashaka, oya. Ngewe narababwiye, mbazanira inkuru yarangiye, mbazana inkuru itarimo kuvuga ngo izateza ingarunga, ariko urabona ngo ibintu watubwiye, oya. Ngewe inkuru iba ihari, murabyumva neza, inkuru iba ihari, nta bya bindi byo gushakisha ngo bimeze gute ngo oya. Nakwambia, nimwumva inkuru mujye mumenya ko ari byo cyane, kuko ngewe sina wakati wa kuja kudanganya au kuongea pumba. Mi waga siongei pumba. Mi nikija mkiniona tu kwenye runinga, mkiniona kwenye runinga nimerudi na nikileta habari kemkemu, jua kwamba hiyo habari ni kweli na yote ambayo nawaambia yanakuwa ni kweli. Aba bakinnyi uko ari babiri rero tayari bakaba bamaze kugera mu ikipe ya APR. Ibi rero byose bikaba byaravuye cyane cyane, mwarabyumvishe, Rayon Sport muri iyi minsi urebye n'ukuntu bashaka no kugura, mwarabyumvishe, baragura kubera impamvu, baragura kubera nabo muzamubareba. Iyi kipe reka mbihorere nicecekere, ariko ni ukuvuga ngo igura namwe muzamuribona. Ni ukuvuga ngo bagira gutya bakumva kuri radiyo umuntu bavuze ngo ngo uriya mukinnyi ngo ni hatari, ngo ya ngo ye, kumbe baravuga umukinnyi wa saison, baravuga umukinnyi nako washize wa saison imwe ya mbere yashize, bakazana ngo ku mukinnyi waje agakanira match imwe ya APR, ngo akayikanira, ngo agatanga pasi, ngo akayikanira, ngo ye, akaba ari wo mukinnyi bazana. Ukajya kubona ukabona Rayon Sport niho igize ite, niho igiye. Urumva yo iragura kubera nyine kwa giserera, kubera kumva ngo rerere, ngo bagiye ku isoko, ngo bagiye kugura. Aba bakinnyi mwarabyumvishe, abantu barabiharaje, barabanga, bamwe baravuga ngo ibiki. Muribuka hari abanyamakuru bamwe bavuze ngo ikipe ya Rayon Sport ngo ni isese, ngo ikipe yose ngo yari ifite ngo ikubite hasi, ngo ikipe ngo yari ifite ngo yose ngo ikubite hasi, ngo irukirite bushya, ngo itangirire hasi. Ariko nkababwira nti ibyo bintu, uretse timu ya APR yigeze kwirukana 16, kandi ko yo yari ifite tasirimu igahita igura abandi, Rayon Sport ko amakuru mfite no kurokirita ko ari ko byabaye imberenge, ko mutarimo no guhuza. Ejo ko nari ngiye kwicara ngomba kubita umuripuko wo muri Rayon, ariko nawo ngomba kuwuzana ku munsi w'ejo cyangwa ejo bundi, mbabwire uburyo ibigendanye no kugura no kugurisha mu ikipe ya Rayon Sport ari imberenge. Abantu ntabwo barimo guhuza, ibibazo byabaye ibibazo, umwe arazana uyu, undi ati ndashaka uyu, undi ati uyu ndamushaka. Ibigendanye no gutanga amafaranga ni ikibazo gikomeye cyane. Urumva n'umukinnyi bagize gutya bakavuga ngo baje gushaka, urasanga ko harimo problème sa. Urumva rero ko ari ikibazo gikomeye cyane. Akaba ari uko bihagaze rero, akaba ari uko bimeze, akaba ari uko gahunda zifashe, ibintu byose akaba ari uko biteye. Ni ukuvuga ngo kuri Rayon Sport ntago ihagaze neza. Aba bari abakinnyi bayo. Mbere yo kugira ngo wenda ujye kugira, banza uganire, kuko simbona ubu ngubu ushobora kumbwira ngo ushobora kubona hano mu Rwanda umuntu ushobora kwipima, ushobora kwigereranya n'umuntu bita Iraguha Haji. Byagorana kugira ngo ujye kubona umuntu simbizi cyangwa ba Bugingo Hakimu. Aba ni abakinnyi, my friend, hawa ni wachezaji bora. Ikibazo gihari ni ibyo ngibyo byagiye biza yo mahari, ngo abantu ngo bakinnye nabi, ngo ibiki, ngo abantu ngo babwirijwe ngo ibiki, ibintu nk'ibyo byose bigiye bitarimo ibintu sinzi ukuntu nabivuga, ariko ugasanga nyine ni ibyo bibazo bigiye bitandukanye nyine, ibibazo nk'ibyo ngibyo ugasanga byose nuko bihagaze. So ikintu navuga rero nuko bihagaze, abakinnyi bo bamaze kugera mu ikipe ya APR, bamaze kuhagera rwose, ntabwo bikiri ibanga, abakinnyi barahari, abakinnyi baraharyamye, kila kitu ubu ni fresh. Icyo nababwira rero, nababwira nti abafana b'ikipe ya APR n'abandi bakunzi mwese, ubwo ngubwo nababwira nti gahunda zimeze neza cyane, nuko bihagaze. Kandi ikindi nababwira nti Mukomeze kwihangana muhishiwe ya.